hakomeje kwibazwa ngo ese ninde uri begukane amanota atatu uyu munsi kipe y'u Rwanda Mavubi mu mikino yo gushaka tike y'igikombe cy'icya 2026 umukino wa mbere ku isaha isa 9 kuri stade mpuzamahanga yahuye iraza u Rwanda ruraza kuba rugwambikanye cyangwa se rwakiye ekipe y'igihugu ya Zimbabwe aho baraza kuba bacakirana mu buryo bukomeye cyane ese u Rwanda ni abahe 11 bagomba kuza kubanza mu kuruhande rwa ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi tugiye kubarebera hamwe gatanu kuri gatanu nze kuba kubwira ngo bimeze bite umutoza Trosten Frank Spitrer mu kiganiro cye cy'ambere n'itangazamakuru yakoze yatangaje byinshi bigiye bitandukanye kandi agaragaza ko afite ubushake ndetse no kuza gukora ibyananiye abandi batoza batoje Amavubi ko kuba nyine yabahereza umwanya mwiza ku rutonde ngaruka kwezi rwafa ndetse no kwitwara neza mu mikino iyo mu rugo nk'uko nyine yabisinye ntabwo yasinye kujyana ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi mu gikombe cy'isi cya 2026 ahuko yasinye kuzitwara neza mu mikino iyo mu rugo noneho akazafasha u Rwanda kujya mu mikino ya cani igiye kuba ikurikira nyine mu bihe bigiye bitandukanye nibyo ngibyo yasinye n'umutoza waje hano mu gihugu cy'u Rwanda atavuga rumwe cyangwa se atumvikanwaho rumwe n'abanyamupira bagiye batandukanye gusa benshi bakomeza kugenda bavuga ko ari umwe mu batoza bagukomveka ku magambo gusa wategereza igikorwa ukaza ngo kuba uwaheba gusa abantu benshi bakomeje kugenda bavuga ngo ashobora kuba yakora akantu akaza kuba yatungurana mu buryo bugiye butandukanye rwose nkuko bamwe bakomeje kugenda bamugirira ikizere uyu mudage rero yageze mu Rwanda mu minsi yasize gwishyira muri umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa ngo yigira amugejeje hano mu Rwanda ariko rikanga kumwerekana gusa nyuma y'induru cyangwa se yo kuvuga bikomeye cyane kwitangazamakuru cyangwa se kw'abanyamakuru ati uyu mutoza muriho murahisha ni mutoza ki bayise bamutangaza rwose habura iminsi mike ya ndetse nyuma y'iminsi mike yatangajwe ahita hamagara abakinyi bagomba kuba nyine bazifashishwa kuri uyu mukino nubwo hari abavuyemo ndetse nabagiye bongerwamo tutagiye kugaruka uko twagarutseho mu nkuru zacu zabanje nkaho nakubya umuzamu Wensems ukinira amaiki nyine ekipe ikomeye cyane uyu ni umuzamu wa kabiri ndetse nabandi benshi bagiye batandukanye bakomeza kugenda bavugwa ko bazagenda bongerwa mu mavubi mwe bigiye bitandukanye mu mikino igitandukanye bazakina nyine kugira bakomeze basuzume urwego rwabo umuzamu arifiyakire wa Tigraxi ni ufite amahirwe cyangwa se ugomba kugira igikizere cyo kubanza kuri uyu mukino mwizamo kuko yakoze byinshi bigiye bitandukanye nkaho yafashije ekipe ya Tigraxi ari muri Afrika y'Epfo muri South Africa kugera mu mikino ya nyuma ndetse rwose akitwara neza kuramo penalty nyine nk'ibisanzwe aho mu mikino ibiri yahaye qualification iyi ekipe ya Tigraxi bwa mbere yakuyemo penalty iba qualifya ndetse na bwa kabiri abakuramo akuramo penalty zose zigera kuri ibiri bakarifia numuzamu wakomeje kugaragaza urwego rwe rwo hejuru kandi ufite imyaka ikiri mikeya aho yavuye hano mu Rwanda avuye muri ekipe y'abanyamugi ubwo ndavuga SD Kigali aho yavugwaga muri ekipe ya Rio Sport mbere yuko yerekeza muri ekipe ya Tigraxi ndetse na ekipe ya Perfect Football Club aho yari yamunugwanuze ariko yaje guhabwa kayabo yerekeza muri iyi ekipe yo muri Afrika y'Epfo numwe mu basore rero ubahiriwe nizamu aho afata imipira mu buryo bukomeye cyane kugira ngo umutsinde by'umwihariko kuri penalty usanga bigoye cyane ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi nta kibazo cy'abazamu ifite ikibazo kiri mu busatirizi ubwugarizi nabwo buba buhagaze neza kuko si kenshi cyane ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yinjizwa ibitego byinshi ahuko ikibazo kiba muri finishing kuko nko mu mikino iherutse ubwo ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yatsindwaga imikino myinshi igitandukanye ubwo yatozwaga n'umutoza Carlos Alfera ubu ngubu wamaze kuba nyina atandukanye ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi imikino myinshi bagiye bakira ntago bagiye batsindwa ibitego byinshi wasanga batsindwa ibitego bibiri kuri kimwe ku busa gutyo mu bigaragara ubwugarizi bwa ikipe y'igihugu y'Amavubi buba buhagaze neza ikibazo kiri muri attack muri finishing ariko nanone urebye mubahamagawe nanone nta mpinduka zabayemo ntago bashatse igisubizo nyine mubataga kuko abahamagawe wanasangaga aribo bakomeje kugenda bahamagarwa gusa bakinyi bakuru baba pro aribo Kagere Medi ndetse na Aruna niyo nzima nabandi bagiye batandukanye bakomeye nka basugira Ernest ntabwo bari muri ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi kubera ko nyine barashaka kuzana abajene bakiri batuye bakagira icyo bakora mu buryo bugiye butandukanye niyo mpamvu rero kuri iyi nshuro ibitangazamakuru bimwe na bimwe bigiye bitandukanye byagiye bipanga 11 babo bagomba kuza kubanzamo ariko bigendanye n'imyitozo umutoza Frank Trosten Spitrer arimo gukoresha aba basore bahamagwe muri ekipe
ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Uraza kunyemerera muri iyi nkuru duhere kuri probable lineup y'ikinyamakuru gikomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda ni Radio Odis and TV 10 ni nabo bagize ngutya bigendanye n'imyitozo umutoza Frank Spitre Trosten arimo kugenda akoresha bashira 11 hanze babo kuri iyi nshuro tugiye kurebera hamwe probable lineup zigera kuri byo tugiye kurebera hamwe probable lineup za Radio 10 and nyine za Radio Dis and TV 10 ndetse turebere hamwe na probable lineup ba Verite TV nyine nk'ibisanzwe niko bimeze duhuza cyane nabo kunyarwanda n'abavandimwe bo kunyarwanda reka duhere kuri lineup ya TV 10 and Radio Dis mwizamu bateretsemo uyu musore ntwari fiyakire nk'ibisanzwe n'urucabana omborenga fitina Imanishimwe Emmanuel Mangwende Mutsinzi Ange ndetse na Manzitsieri mu mutima wa defense nyine hariya mu bwugarizi bagomba kuba bahagaze neza ariko kuri Manzitsi yari bahisemo ubusiyibiri ati hashobora gukina Manzitsi yari cyangwa mitima Isaac ariko amahirwe menshi barahereza Manzitsi yari yo kuba yaza kubanza muri iki kibuga mu kibuga hagati TV 10 na Radio 10 bateretsemo Safe baterekamo Jihad ndetse n'uyu musore Hakimu Sahabu baza kuba bamuterekamo mu bagomba kuba bashaka ibitego barutahizamu baje guterekaho uwitwa Byiringiro Rag n'urucabana bagomba kuba habaye uwitwa Gitego Arthur ariko bashizeho obusiyo ibiri hagati ya Gitego Arthur ndetse na Sibomana Patrick Papi hagomba kuvamo ubanza ariko Gitego Arthur niwe bahereza amahirwe menshi yo kubanzamo hariya kuri point bahatereka Chuti Inosa ni ngutyo bimeze abo nibo 11 bahuriweho n'abanyabwinga abanyamupira ba TV 10 and Radio 10 ubwo ni wa 3 of Anta Kazungu Kreva ndetse n'abandi benshi nyine bakora hari ya mu rukiko rw'imikino. Reka twerekeze kuri 11 ba Verite TV. Probable lineup. Mwizamu twateretsemo Fiacre. Aba defense no Morenga Fitina Mangwende Mutsinzi Anjimi ndetse na Manzi Thierry. Mu kibuga hagati duterekamo Bizimana Jihad. Mugisha Bonere Casemiro. Hano imbere yabo dukubiteho Hakimu Sahabo Byiringiro Rage araza kuba yataka afatanyije na Mugisha Jiliberi barafinda hano mu kibuga hagati twashizeho Mugisha Boner Casemiro ariko muri attack ariho Mugisha Jiliberi barafinda abantu bakunze kubitiranya kuri point hari Inshuti Inosa uraza kutubwira muri comment SMS probable lineup tukugejejeho ni yihe wumva ifite imbaraga wowe kubgawe waza kuba ubanzamo ibitekerezo byanyu birayobora mu buryo bukomeye cyane reka dusoreza hanga.